buhanga bw'ibyuma anje waba udushyiriyeho akaririmbo ndikeka ko noneho mbikosoye. karibu merci. Murakoze cyane. Ibi byuma bya tekinike rimwe na rimwe biragorana, ko Imana ishimwe ko bitunganye. Kuvuga turebana birushaho kuba byiza. Cyambere nanjye natangira mbashimira cyane cyane nifuriza abamama umunsi mukuru mwiza. Tuzi uruhare rukomeye cyane mugira mu gutanga ubuzima bwabo bwa roho cyangwa ubw'umubiri, ndetse n'uruhare mugira kugira ngo urugo koko rube igicumbi cy'urukundo. Uyu munsi rwose ujye ubatera ibyishimo, kandi natwe abo mwibarutse biba bidushimishije cyane. Ndongera kubashimira rero kuba mwarongeye guteganya aka kanya kugira ngo tuganire, dukomeze ikiganiro bushize twari dufite. Bushize twaganiriye ku byerekeye urugo, umubano w'umugabo n'umugore, tubona inkomoko y'urugo. Twabonye neza ko urugo rwose ari kompanyi y'Imana. Urugo ni ubushake bw'Imana. Urugo ni umuhamagaro washatswe n'Imana, ndetse tubona ko Imana urugo yaruremeye ibyiza, irituza muri Edeni, kugeza ubwo yewe ishyizemo na kashi yemera kuvukira mu rugo. Urugo rero rukaba rufite inshingano ikomeye cyane yo kubyara Imana, rukayirera, rukayereka abandi. Kuvuga kubyara ineza, kubyara urukundo, kubyara amahoro, kubyara imbabazi, ibyo byose bigomba kuvukira mu rugo kugira ngo twese bitugereho. Ko iyo bibuze mu ngo, ubwo nyine isi nyine imera nabi. Turakomeza muri uyu murongo rero. Uyu munsi rero nk'uko ubushize twarangije tubona ko nubwo urugo rwaremewe amahoro y'ineza, umunezero, ariko hari ibyonnyi byinshi. Ibyo twabonye krize y'abantu badashoboye kuzimenya. Umuntu amenya imitego yose irimo. Shitani ikoresha izo krize zo mu rugo, igasenya wa munezero, igasenya rwa rukundo, igasenya ya mahoro. Ariko ntabwo ari ukuvuga ko bitaba bihari, ariko abantu bagomba nyine kuba maso kugira ngo bashobore gutsinda ibyo byonnyi byose shitani ishobora gukoresha. Uyu munsi nk'uko rero nabyifuje, turaguma muri uwo murongo, ariko uyu munsi turaganira ngo muri make ntawabimara. Turaganira muri make muri zimwe mu inkingi noneho zishobora gufasha abantu kugira ngo urugo rukomeze rube igicumbi cy'amahoro, cy'umunezero n'urukundo. Inkingi z'amahoro arambye, z'umunezero urambye, inkingi zitanga umuti koko urambye, inkingi mu rugo itanga ibisubizo birambye, atari bya bisubizo by'akanya gatoya bitamara kabiri, cyangwa se zitanga umuti utavura. Inkingi muri izo ngizo twavuga ni izihe? Imwe mu nkingi rero uyu munsi ndi bubaganirizeho, n'ubushize nagarutseho, kandi n'ubundi igihe cyose kizashoboka nzagenda ngarukaho kuko isigasiye ibindi, ni ukumenya kuganira. Icyo bita mu gifaransa communication mu rugo. Kuganira ubundi mu rugo biri ukubiri. Hari ukumenya kuganira n'Imana, aribyo twita kumenya gusenga. Uyu munsi ho ntabwo mbigisha ibyo kuganira n'Imana.
ntabwo nabisize ku ruhande n'ubundi razamo kuko ibyo mbabwira ndabivuga nk'umupadiri ariko ikiganiro cya mbere n'Imana aricyo tuvuga kumenya gusenga, hakaba ari ikiganiro cya kabiri noneho hagati y'abashakanye cyangwa se hagati y'abana cyangwa se hagati n'imburgo rugo wenda nta mugabo urimo, hagati y'umubyeyi y'umumama n'abana cyangwa hagati y'umupapa n'abana. Ikiganiro mu rugo, kuganira. Abahanga rero mu mibanire y'abantu ndetse no mu rugo bemeza ko kumenya kuganira, communication, ari fondasiyo ikomeye ndetse bamwe bavuga ko ari sima y'urugo. Sima, murabona sima mu rugo rwose ikintu ikora ituma ibintu bikomera, urugo rwose ikintu kigakomera. Ubushize twaranabibonye ko kumenya kuganira, communication, ni nabyo binatuma na fiançailles igera ahantu abantu biyemeza kubana, kuko bataganiriye nyine ngo umwe bagende bashimana, mwumva uko avuga, imitekerereze, ngira ngo no kubana ntibyaza. Ya communication itangira kubasima yewe n'igihe bikiri muri fiançailles. Ariko rero mbere yuko tuganira kuri iyo gacaca y'urugo nyirizina, icyo kiganiro mu rugo, ndagira ngo tubanze turebere hamwe gato. Ubushize ari ikintu nababwiye, indimi mbona n'ikiganiro mwarakise ngo ururimi abashinze urugo bagomba kuvuga. Uyu munsi reka tubanze turebe indimi eshanu z'urukundo n'izihe. Wenda bashobora kuba ari abazi babwiye, ariko gusubiramo nabyo ni byiza. Urukundo burya rugira indimi zarwo, ariko indimi mvuga ntabwo ari Icyongereza, ntabwo ari Igifaransa, ntabwo ari Ikidage, ni indimi z'urukundo. Hari umupadiri watwigishaga yawe tubwira ati ariko ubundi ati muzi ururimi Imana yumva? Ururimi Imana yumva ni uruhe? Se ni Ikinyarwanda? Ko abantu ku isi hari indimi nyinshi, ni uruhe rurimi Imana yumva kurusha izindi? Ni Igifaransa? Ni Igihebureyi? Ni uruhe? Umupadiri akatubwira ati ururimi Imana yumva ni rumwe gusa, ni ururimi rw'urukundo. Ibindi byose twavuga, amasengesho twavuga, misazo twasoma, ibyo murabizi abahanuzi bagiye babivugaho kenshi, ntacyo biba bimaze hatari mu rukundo. Hari umutagatifu mu ibaruwa yandikiye Abanyakorinti niwe bati niyo wakora ibitangaza bingana iki, niyo washigura imisozi, niyo watanga ibyo utunze byose, ariko udafite urukundo ntacyo byaba bimaze. Urwo ni rwo rurimi Imana yumva. Hari umutware wigeze agabira umuntu inka, bukeye bajya kumuteranya kuri uwo mutware. Uwo muntu ayisubiyeyo, umutware avuga ati ya nka narayikwima. Wa muntu aramubwira ati ariko si wowe wari wayimpaye? Ati asama ndebe. Ni icyo ushaka kureba se? Atasama gusa ndakubwira. Undi arasama, wa muntu aramubwira ati nagira ngo ndebe ko ufite indimi ebyiri. Ati urutanga inka n'uruhindukiro kuba ntayo nguhaye. Indimi rero ni nyinshi, ubwo nagira mbabwe ko indimi ni nyinshi. Hari iz'Imana yumva, hari abantu bashobora kugira indimi eshatu, ariko reka twirebere indimi eshanu z'urukundo mbere yuko twinjira muri gacaca y'urugo. Ururimi rwa mbere, bakristo bavandimwe, ururimi rwa mbere rw'urukundo ni urwo bita encouragement mu Gifaransa, cyangwa umuntu yabivuga ngo iki, compliment wenda. kubwirwa neza,
kumenya gushimagizwa, kumenya gukomezwa, kumenya gushima no gushimirwa. Urwo ni rwo rurimi rwa mbere rw'urukundo. Kubwira umuntu ati urakoze cyane, merci. Umupadiri yajya kutubwira ati iryo jambo mujye muryitondera, merci. Rishobora kuguhesha inka cyangwa rishobora kuguhesha impano nyinshi cyangwa rikagukoraho, merci. Byonyine kuvuga merci, urakoze. Mu rugo watetse neza, merci. Hari umusaza kandi duturanye bajya gukunda kuvuga ngo umwanzi arakabura komera. Kubura umuntu ukubwira ati komera igihe ubabaye, igihe wumva utameze neza. Ndaza kubigaruka kuko izi ndimi iyo zibuze cya kiganiro ngishobora gukunda. Gikomera, ijambo ryiza, waberewe disi, noneho wambaye neza, noneho washokoje neza. Hashaka ugashyiraho n'imitoma. Abatayizi muzajye mufungura Bibiliya, harimo kantike de kantike, imitoma rwose ushobora kubwira umukunzi, niwe zuba ryanjye, niwe rurabo rwanjye. Ibyo ntawe bigwa nabi, habe n'umwe, nta muntu n'umwe utishimira kubwirwa neza. Ariko rimwe na rimwe hari igihe ari ijambo ryibagirana mu rugo. Hari igihe najyaga mbaza abakristu, twakoze ibiganiro ku rugo gutyo, nkabaza abagabo ati mwabagabo mwe nimumbwire inshuro zingahe, mwabagabo mwe nimumbwire inshuro zingahe mu munsi ubwira umugore wawe ati merci. Abagabo mwe bakandiba ngo umubwira merci ze nguko yakoze iki, kwaba yakoze ibyo agomba gukora. Ese wa mugore we mbwira inshuro zingahe ubwira umugabo wawe merci. Kikora byibura abagore ukabona birazamukaho gato, ariko abagabo ukabona biri hasi. None se biri hasi, nta kintu na kimwe ajya akora ngo umve kigushimishije, byibura umubwira ati urakoze rwose mugore wanjye, uzakomereza aho ngaho. Yani igihe rero bibabaza ugasanga n'abana pe barabyibagiwe. Nanye kuvuga ngo abina ahangaha abona asanze kugira ngo azabona nakubwiye ngo merci ni ibintu bikomeye cyane. Nimba waba batabibabwira, ariko ni ijambo rikomeye kuko ni imwe mu ndimi z'urukundo. Burya yewe n'Imana burya ngo simbizi idusaba ko tuyishimira, naho ubundi mugana w'umunyarwanda ngo amashyi mabi yimisha umwana ipengeri. Iyo uhaye umuntu ukabona atishimye, kumwongera biragora, ariko iyo ubonye yishimye uravuga ati rwose reka nzamwongere. Gutangarira icyiza ku mukunzi wawe, kumenya gutangarira icyiza ku mukunzi wawe. Wabona yashokoje neza bikagutangaza pe, ukabyitegereza. Wabona yambaye neza bikagutangaza, ukabyitegereza rwose. Ajya bavuga ngo Adamu Imana imuhaye umugore we, ikintu cya mbere yakoze ni ugutangara. Mbonye igufa ryo mu magufwa yanjye, mbonye noneho uwo dusa, mbonye useka nkanjye, mbonye uwishima nkanjye. Nicyo kintu cya mbere Adamu yakoze. Urwo rurimi rero ni rwiza cyane mu rugo, kumenya gutangarira ibyiza mugenzi wawe yakoze. Ariko rero dutere n'intambwe. Umunyarwanda yavuze ngo ibikorwa biruta amagambo, kuko iyo bigumye aho gusa kaba byo kuvuga gusa ntaho bigera. Ibyo byo gutangara bigomba no kujyana n'ibikorwa ku mukunzi wawe. Urwo ni ururimi rwa kabiri, ariko atari n'ibikorwa bikomeye cyane, ibikorwa rwose bya buri munsi. Ibikorwa bya buri munsi, udukorwa duto duto ariko dukozwe neza, udukorwa dukozwe kubera urukundo. Aha tubyumvikane, turi kuvuga indimi z'urukundo. Hari ibikorwa umuntu akora kubera ko agomba kubikora,
none sinagira nti nyine ngomba kubikora niwo murimo wanjye. Ariko hari ibikorwa umuntu akora kubera urukundo, igisobanuro akaba ari icyo ngicyo, kubera urukundo. Reka mbahe nk'urugero, sinzi ahangaha kugira ngo abantu bashyingirwe ni rimwe gusa nabonye kuva naza hano, maze gushyingira inshuro enye gusa. Ariko iyo nabaga abantu bashyingiwe, hari akantu bakoraga bageze, iyo babaga bavuga ngo bageze mu gihe cyo kutwakira ngo mwakire abashyitsi, hari akantu bakora kajya kanshimisha. Ukabona umugeni arahagurutse, umusore n'umukobwa barahagurutse, umusore ati reka batwereke uko bazajya batwakira. Baba bacanye gato, noneho bakabaha ikibiriti, umusore bamuha ikibiriti, umugeni bakamuha ikibiriti, ngo baba bari kutwereka uko bazajya bafashanya guteka. Iyo barangije buri wese aracana n'undi agacana, iyo birangije bazimiriza rimwe tukabaha amashyi, bajya gukata bagakatira hamwe, ngo bari kutwereka uko bazajya bafashanya. Iyo bamaze gukata, buri wese ashyira ku kantu bamuteguriye, umusore akanyura, ndabona umugeni ajya mu ruhande rwicayemo abakwe b'umugabo we, noneho umusore nawe akajya mu ruhande rurimo abakwe baturutse ku mugeni we. Nuko ati bari kutwereka ukuntu bazajya bafashanya, ukuntu bazajya bafashanya guteka, bagafashanya kwakira abashyitsi. Burya nta kindi kiba kiri gutuma babikora n'ukuntu baba bishimye, burya ni urukundo baba ruri gutuma babikora. Hari igihe bigenda bikarangirira aho ngaho, bikarangirira aho ngaho, turaza kubigarukaho. Ariko hari udukorwa duto duto ari two rurimi rwa kabiri rw'urukundo umuntu akora kubera urukundo. Ushobora, reka mbahe ingero, wenda ushobora kuba utazi gukaranga. Tujye tubyemera rwose, abagabo b'Abanyarwanda nanjye narabyize, ariko byaranze pe, ariko biba bibishye. Ushobora kuba utazi gukaranga, ariko kuba ati sinzi gukaranga, ariko rero ubwo ntazi gukaranga, ubu uzajya ubishyira mu nkono cyangwa aho ukarangira, ariko njyewe reka ngufashe gukata wenda ibitunguru. Icyo ni ubundi ntabwo agomba kubikora, ariko kubera nyine urwa rukundo rukurimo, nka bimwe nabaze mvuga abageni bakora bari gucana, umwe acana undi acana, nubwo ntazi gukaranga, ariko se uyu ubwo ari gukaranga, njye sinshobora gukata igitunguru, ariko ubikoze kubera urukundo. Ushobora kuba wenda utazi koza imodoka, ariko bati ubwo ntazi koza imodoka, reka byibura njye mvoma amazi nyamuzanire hafi hano. Sinzi kumesa, ariko ntabwo ari bumese ndi kureba televiziyo, byibura uwo rero ubwo ari uzi kumesa neza ujye umesa, ariko iyo umeshe nanjye nzajya nyijyana njye kuyanika. Ibikorwa ukora kubera urukundo. Umwana ararize nijoro, ntabwo ushobora kumuha ibere uri umugabo, ariko rero nubwo ndashobora kumuha ibere, ariko byibura reka uyu nguyu nawe byibura mucanira itara, cyangwa mushakire ikintu umwana ari gushaka igihe ari kumuha ibere. Ibyo ni ibikorwa sinshobora wenda kuguheka, ariko wenda pfukama nguhe umugisha.
wenda sinshobora kukwambika, sinzi n'uburyo wenda mwambara, ariko wenda karuvati simbizi kuyikwambika, ariko kubera ko ngukunda cyangwa ndakwambika ikoti cyangwa ndakwambika ikanzu. Ibikorwa no indimi z'urukundo, udukorwa duto twa buri munsi ukora kubera urukundo. Urwo ni ururimi rwa kabiri. Ururimi rwa gatatu ni ukumenya guhana impano mu rugo. Utuntu duto uha mugenzi wawe ariko tugaragaza ko wamuzirikanye, duto duto. Ntabwo ari ukuvuga ibihenze cyane, ariko utuntu duto duto. Hari umugore rwose wigeze atanga ubuhamya bati njyewe ati nakunze umugabo wanjye ati rimwe. Ati ubundi yajyaga agenda akanzanira impano nyine wenda zihenze zigize gute. Hano rimwe aranagenda agiye muri misiyo, amafaranga yari yabonye gome ko barayamwibye. Ati none umugore ko namumenyereje ko yongeye muri misiyo nyine nzana impano ikomeye, biragenda biti. Ariko bigaragara ko amafaranga nyine bayanyujije ahandi atashoboye kuyabona. Baragenda bajya muri resitora, agura igi nyabugi, araripfunyika, ararizana. Abwira umugore ati umva rwose nakuzaniye kadi idasanzwe. Umugore akibaza ko uyu muntu narangije kumenya ko amafaranga atageze kuri konti ni reka ajye kuyizana. Arayizana, akagi gapfunyitse aho umugore afunguye asanga ni igi yaguze muri resitora. Byateye kunyereka ukuntu impano zoroheje ariko zigaragaza ko umuntu yazirikanye undi. Kera akantu najyaga mbona iwacu, papa nubwo yakundaga gutaha yasinda rimwe nyine nk'umugabo nyine wa kera nyine, ariko byarantangaza ukuntu buri gihe niyo yabaga yasinze yatahaga agenda atemba ariko afite agacuma k'inzoga, kandi ako gacuma nta wundi yabaga akazaniye mama. Kubirumvikana nta mugore washobora kujya mu kabari, murabizi yari kuba arishyana icyo gihe, ariko agasinda yarangiza ati mumpe agacuma k'inzoga ngomba gushyira umugore wanjye. Akaza agatembana ariko yashyika ati nawe nakuzaniye. Yanyweye nyine yagejeje aho agomba kugeza, ariko byibura yeretse umugore nyine ko yamuzirikanye. Ururimi rwa gatatu rwa kane ni ururimi twita kwitananaho, kwita ku wundi. Akabona umwitayeho. Bijya urumva n'indimi zigenda zinjiranamo, ariko ari igihe abantu bibagirwa kwita kuri mugenzi wawe, kwita ku ukunda. Byibura wataha nimugoroba turaza kubigaruka, byibura ukamusuhuza. Muzi ko ari ingo usanga bagiye mu gitondo baratashye nimugoroba, rwose njya mbibona. Hari abagira ibyago wenda narusuye nimugoroba nijoro, ukabona umugabo aratashye yagiye saa moya za mu gitondo, akinjira ukabona nta nubwo ashuhuje n'umugore. Ashize ibyo nagiye mbibona. Cyangwa ukabona n'umugore rwose ukabona ahise ajya mu bindi, nta nubwo umuntu ntibiriranwe, yewe nta nubwo amushuhuje ngo amuhe ka bisu iyo kaba ari gatoya, ariko amwereke ko byibura atashye amukumbuye. Rimwe na rimwe ahubwo ugasanga yarakumbuye televiziyo kurusha uko yakumbuye mugenzi we asanze aho ngaho. Kwitana naho rero ni uko ngutwo, ukareba uko yambaye.
nyine urabona kuba mugenzi wawe yasohoka mu rugo ipantaro yifungiye mu isogisi biba bitangaje nyine ku bantu babana, cyangwa se umugore wenda yibagiriwe akantu mu musatsi kakirirwamo, ako kantu ko kwitanana kareba uko yambaye, ese akunda kwambara iki, yagiye mu bukwe akunda kwambara iki, kuko yambwiye ko azajya mu nama ikomeye akunda kwambara iki. Ibyo byose ni ibintu byerekana ko umuntu hari agira kudeyi, akita kuri mugenzi we. Ururimi rwa gatanu rero ari na rwa rundi nyine turi busozerezeho, ariko narwo twatangiriyeho. Ururimi rwa gatanu narwo rukomeye cyane, ariko turi bugarukeho, gufata igihe cyihariye cyo kuganira, ari byo twise gacaca y'urugo. Igihe ari sinzi uko umuntu yacyita mu gifaransa, igihe cyihariye, igihe cyacu twembi tukaganira, konsantarasiyo rwose iri kuri mugenzi wawe. Kuko ibindi mushobora kumbwira ati ariko se padiri ubundi ntituganira, wabana n'umuntu mutaganira. Ariko nyine ni bya biganiro bitaba byafashe umwanya wihariye. Turaza kureba igishya cya gacaca y'urugo bitaba byafashe umwanya wihariye, kuko ndabizi muraganira, ariko iyo abantu bari kuganira, kuko ubu nibyo byateye abantu bakaganira bari kureba televiziyo, none se bafashe umwanya wihariye w'icyo kiganiro. Nibaza se bari kuganira na televiziyo, ko kenshi baricara bikatuganira ariko na televiziyo iracanye, katuganira ariko na telefone irahamagaye, katuganira ariko umwe ari guteka, reka turaganira ariko ari guteka. Oya, gufata umwanya wihariye, ikiganiro kitarimo ibindi. None rero nyuma y'izo ndimi, ubwo mushobora no kongeraho izindi, ko abo ndi kubwira mwebwe mubibamo, mwaza kumbwira n'izindi. Njye nabonye 5, ariko mbere y'uko tujya kuri gacaca nyayo, reka turebe, twari turi kureba ubwoko, umuntu yavuga ko ari ubwoko bw'izo ndimi 5. Ariko noneho turebe uburyo abantu baganiramo, uburyo abantu baganiramo, kuko abahanga bajya bavuga ko burya nicyo gikomeye cyane, uburyo abantu baganiramo. Hari uburyo abantu baganiramo bakumvikana, hari n'uburyo abantu baganiramo ntibumvikana. Imishyikirano, mujya mwumva imishyikirano itagira ikigeraho. Ubundi imishyikirano yagombye kugera ku kintu gifatika, inama zagombye kugera ku kintu gifatika, ariko se inama zitagera ku kintu gifatika ni ukubera iki? Abantu baganira ariko ntibagire ikintu bageraho. Abahanga rero bagaragaza ko hari inzira zo kumva mugenzi wawe, inzira zo kumva mugenzi wawe, zo kumva uwo mwashakanye. Ni iyihe nzira, ni ubuhe buryo wakoresha kugira ngo ikiganiro kigere ku cyo kigomba kugira? Ariko reka mbabwire ko burya ntabwo rero nabibabwiye, kuganira burya si amagambo gusa. Nanjye uvuga ngo mesaje, ibyo ushaka kuvuga ntabwo ari amagambo gusa byerekana. Abahanga bavuga ko mu bintu donc expression, nanjye uvuga ngo expression du langage, niko umuntu yabivuga. Ubundi iyo umuntu avuga yerekanwa n'ibintu byinshi, ubutumwa butangwa n'ibintu byinshi. Mbere na mbere amagambo datuvuge, ariko burya
turetse n'amagambo n'abafite ubumuga niko basigaye bavuga, ntawe ukivuga ikiragi cyangwa ni bibi. Abafite ubumuga bwo kutavuga nabo bafite uko batanga message kandi zikumvikana. Geste, donc hari amagambo, burya amagambo uvuga uburyo uvuga ayo magambo nabyo bigaragaza icyo ushaka kwerekana. Kuko iyo umuntu avugana uburakari ubwo urumva nyine message ari gutanga cyangwa no kuri bwakire. Geste uri gukoresha, geste umuntu afite, hari umuntu muvugana wareba ukuntu ameze ukabati ndi guti inyuma yahuye kubera geste gusa ari gukora, ikiganiro kigahita kikuba. Yewe hari n'abavuga indoro byonyine ukuntu uwo muri kuvugana ari kukureba, hari ukureba rwose n'ibyo wari ugiye kuvuga ukabyibagirwa kubera gusa uburyo akurebye. Uburyo umuntu azamura ijwi, intonation, nuzaba uri kuganira n'umuntu ukabona atangiye kuzamura ijwi, icyo gihe nushaka uzamenye ko ibintu nibikomeza bishobora kuzana imirwano. Yewe abahanga bakanavuga ko même le silence n'uyu umuntu akwihoreye, niyo umuntu akwihoreye burya nayo ni message. Ukabwira umuntu ukabona arakwihoreye, abahanga bavuga ko ni message yuzuye ubwenge, nyine uhita ubonamo igisubizo. Ese aransuzuguye, ese nuko ibyo mubwira yumva ntacyo bivuze, ese nuko adashaka kuvuga. Ariko même le silence ni igisubizo gikomeye cyane, ndetse abahanga banavuga ko rimwe na rimwe le silence ari mbi kurusha amagambo. Byibura bati aho kugira ngo ujye unyihorera wantuka ariko nkamenya icyo uvuze, aho kugira ngo nkubwire unyihorere, kuko ngo biravuna cyane. None rero mu magambo make ni ubuhe buryo, ni izihe nzira? Ngiye kubaha uburyo butanu n'ubundi, uburyo butanu bugaragaza bushobora gutuma ikiganiro kigera ku cyo cyagomba kugeraho cyangwa ntikigere ku cyo cyagomba kugeraho. Uburyo bwa mbere ni uburyo twese tumenyereye butuma ibiganiro ntaho bigera, ni uburyo bw'igitugu. Igitugu ntaho kitaba rero no mu rugo ari gihe kigeramo, dictature mu rugo. Ubwo buryo nimba buhari ibiganiro ntabwo bizagera ku byo byagomba, ibyinshi ntibizagera ku cyo cyagomba kugira. Hari umuntu kumva muri kuganira ariko nta kintu na kimwe ashaka guhindura. Uravuga ariko nta kintu na kimwe ashaka guhindura. Uramugira inama bati ibintu byakosoka gutya, ariko kubera ko we yumva uburyo agomba gukoresha uburyo bw'igitugu, nta nama zawe nkeneye. Ahubwo nuvuga ariko kuva igihe wavugiye nturangiza. Ngo nyine bakwereke ko uvuge cyangwa urorere, kuva igihe wavugiye nturangiza. Hano ukomeza kuvuga ngo ariko tayeri no mu minsi ishize narakwiye ibyo bigambo byawe. Nimwe buryo bw'igitugu. Hari n'undi muntu nawe ubwo buryo nandi kubabwira, muraganira muri kujya inama ariko ibintu byose abibonera impamvu. Hari abahanga bazi gusobanura n'ibidasobanurwa, kuvuga ngo ibintu byose abibonera impamvu. Yewe ariko se ko twagombye kuhindura ibintu bikagenda bitya, ibintu byose akabibonera impamvu. Ubwo
ubwo buryo rero bukoreshwa umuntu wese ari umugabo ashobora kubukoresha n'umugore ashobora kubukoresha ibintu byose akayibonera ibisobanuro. Ntabwo nshaka kumva, nta kintu nshaka guhindura, bikamera gutya. Ubwo rero urumva ko bya biganiro turaza kubigarukaho cyane cyane bimwe by'ingenzi nababwiye abantu bagomba kuganiraho muri Gacaca. Umutungo w'urugo koreshwa ute, uburere bw'abana bimeze bite, umushyikirano w'abashakanye, umubano mu buriri bimeze bite. Iyo uburyo bukoreshwa mu rugo, yaba ari umugabo wabufashe, yaba ari umugore wabufashe, ari uburyo bw'igitugu, ntacyo bishobora gutanga, nta na kimwe, ahubwo ibintu biguma kwa kundi bikazabyara ikintu kibi nyine. Namwe murabyumva, kuko ikintu cyose kibonerwa, aho kugira ngo turaza kubibona, aho kugira ngo yumve mugenzi we, ahubwo ikintu cyose kibonerwa impamvu. Nta mbabazi uwo muntu ashobora gusaba, nubwo mugenzi we amubwira ko icyo kintu kimubangamiye, ariko ahita ashaka impamvu yacyo. Uburyo bwa kabiri, hari umuntu kumva niveau d'écoute cyangwa niveau de langage, umuntu akakumva ariko ashaka kugucira urubanza gusa. Écouter pour juger, nta kindi. Umuntu akakumva wowe ukagira ngo ari gushaka kukumva, ahubwo ari gushaka kugufatira mu magambo. Iyo bibaye mu rugo rero aba ari akaga, arashaka kugufatira mu magambo gusa. Watangira kuvuga ati n'ubundi niko usanzwe uvuga, niko usanzwe uvuga, ubundi niko mwabaye. Umuntu ukavuga ibintu, umuntu agaceka ibisubizo utamuhaye. Bita kukumvirana, kukumvirana. Donc ugasanga umuntu arashaka kugufata ubwo avuze kuriya nyine, ngo buriya ngo avuze ngo sawa, ngo byo ashaka kuvuga ngo nabyumvise shango, ngo byihore, ngo siko mwabaye, ntabyo wigeze uvuga, ariko yahisa gutekerereza kuko ashaka kugufatira mu magambo. Byihore nabyumvise, agahita arakara, ukibaza ikintu kimurakaje kikakuyobera. Ese ingozi iki gitumye ibintu bihindutse ibindi? Ariko ntabwo yashaka écouter pour juger. Buri ubwambwiye gutya arashaka kuvuga gutya, kumva ibyo wibwiye kurusha ibyo ubwiwe. Aha rimwe na rimwe ni naho haziramo umuntu mukaba mutangiye kuganira, agatangira nyine akagucyurira nyine. Mugwe n'Abanyarwanda akazura kabuze. Akazura kabuze, cyangwa nyine akakumanura. Nakubwiye ko agufatira mu magambo, tanyira kuvuga ayo magambo, amagambo ngo inama zabo, kose ngo bari ubwenge burimo. Nyine ari kujija gusa nta kindi. Kubatiwe nashatse buriya nubwo abivuze nawe, ariko ari ubwenge burimo. Umugabo twaduturanye yari afite umugore, yavuga ibintu, umugabo nyine kumusuzugura ati cece kwa gicucu. Umugore nawe rero akumva bitamuriye, nawe ntiyari yoroshye, ati igicucu gishaka ikindi, ubwo umuriro ukaburatse.
nyine sefi ni umuriro ukaburatse ariko ubundi ubwo si bwo buryo bwo kuganira. Niyo turaza kubibona, niyo umuntu yaba avuze wenda atazi uburyo bwo kuvuga neza cyangwa atafite ubwo bwenge nyine nawe umushakaho, ariko kumubwira ngo ceceka wa gicucu we oya. Nabwo ati nibyo ibyo wavugaga ariko wibagiwe ko ibyo nibyo byiza. Ariko gukora atake ku muntu ni bibi cyane. Arigima donc ad hominem, donc kumukoraho atake. Uburyo bwa gatatu kanihute ni ukumva umuntu utamwitayeho, witekerereza ibindi. Donc umuntu akakumva ariko atakwitayeho, babyita communication passive. Umuntu akakumva ariko atakwitayeho, ubona rwose atakwitayeho, yitekerereza ibindi, ari kureba televiziyo, ari kumva telefone. Uburyo bwa kane ni communication active. Yego ukabona umuntu akwitaye, ari kugerageza kukumva, akwereka ko akwitayeho ariko adashaka kwishyira mu mwanya wawe. Ntabwo ashaka kwishyira mu mwanya, nubwo ari kukwereka ko akumva ariko ntabwo ashaka kwishyira mu mwanya wawe. None uburyo bwa gatanu aribwo bwiza rero, ni kumva umuntu ariko wishyira mu mwanya we. Wishyira mu ibintu ari kukubwira ukishyira mu mwanya we. Ndakumva rwose biragoye ariko wihangane, ejo nzabikora. Birakuremereye rwose ndabyumva, ariko reka nimugoroba turaza kureba. Ndabyumva urananiwe, cyane cyane nimugoroba burya niho ngo communication zigorana ko bitewe n'imirimo umuntu yiriwemo. Ni naho haba hagomba kuba iyi communication yo kwishyira mu mwanya w'umuntu. Yavuga ngo abantu bakora imirimo burya igorana cyane, ituma bagira ibintu nk'abantu bakora ubuganga, abasirikare, abacamanza, n'abantu birirwa ibintu, abasirikare, abaganga birirwa babona abarwayi, abacamanza birirwa bashinja abantu ibyaha, ku buryo nimugoroba aba ameze nk'umuntu wacangamukiwe. Icyo gihe rero nimba atashye, ni umuganga wiriwe abona abantu bari gupfa gusa, mu mutwe byagize, naho ataje akabona umuntu atavuga ati byibura ndakumva urananiwe, biba bigoranye. Noneho rero tugana ku musozo, noneho tuvuge gacaca y'urugo ubwayo. Ubwo urumva ko deja nayirangije kugira ngo cya kiganiro gikunde, hagombamo izo ndimi z'urukundo, hagombamo ubwo buryo. Gacaca y'urugo rero aho itandukanira n'ibiganiro bisanzwe ni hehe? Ibiganiro bisanzwe ntibitegurwa. Abantu iyo bicaye muri salo baraganira, nta mategeko yandi ibiganiro bikurikiza. Ndetse rimwe na rimwe abantu baraganira n'ibikomeye bakabihindura urwenya. Ibyo nabyo sinabivuze. Ukavuga ibintu ukabona umuntu byose arabihindura urwenya. Ibiganiro bishobora gukorerwa ahabonetse hose. Ariko gacaca y'urugo yikorwa gute? Gacaca y'urugo isaba guhitamwa ahantu izakorerwa. Haba mu rugo, icyo gihe kenshi bati mujye mu cyumba cy'abashakanye, n'abana mubabwire ko birabujijwe gukomanga kuri icyo cyumba, benshi baranabizi. Cyangwa se muvuga ati turagenda tujya ahantu twicare munsi y'igiti cyangwa ahandi hantu, ariko ahantu hari umwanya wanyu ukwiye wanyu wonyine. Kandi icyo gihe aricyo cyonyine mugihariye nyine kuganira, ahantu hakwiye, umwanya ukwiye, igihe gikwiye.
ibyo ni ibintu rwose byangombwa. Ikindi gacaca y'urugo kugira ngo igende neza itangira ku bakristo byibura musoma ijambo ry'Imana ryateguwe mukarizirikanaho. Iri jambo tumaze gusoma riratubwira iki? Mwamara kubwirana buri wese icyo rimubwira, noneho mugasenga mwijwi riranguruye, buri wese agasabira umukunzi we, gasenga ariko gusabira. Noneho ikindi gacaca y'urugo igira ingingo, iganira ku ngingo zateguwe. Hari ingingo dushaka kuganiraho, nizo turi buganireho, nta kujya ku ruhande. Ikindi gacaca y'urugo aho itandukanye n'ibiganiro, ifata imyanzuro. Byaba ngombwa ndetse n'abazi kwandika bakabishyira mu nyandiko. Dufashe imyanzuro. Ingingo zateguwe. Dore nk'ingingo zishobora kuganirwaho muri gacaca y'urugo. Mushobora kuganira kandi mukazifatira umwanzuro. Hari ingingo zimwe abantu bashobora kuganiraho muri gacaca y'urugo. Tuvuge umutungo w'urugo. Hari za zindi 3 nababwiye: umutungo w'urugo, uburere bw'abana, umushyikirano w'abashakanye. Ariko mushobora no kuvuga ati uyu munsi tuganire umugambi twari dufite w'urugo rwacu twawugezeho. Ese Imana ifite gaciro ki mu rugo rwacu? Ese tubanye gute n'abandi, abo mu muryango wacu, abo duturanye? Hari ibintu byinshi. None ishobora no kugaruka ku bibazo bikomeye. Ese imirimo yo mu rugo tuyifatanya gute? Bikaba ari ingingo zateguwe, kandi byibura ntimara igihe kirekire. Iyo uri kamara nk'isaha imwe, byanatinda wenda ikamara amasaha 2, ariko ntimara igihe kirekire. Gacaca y'urugo rero icyo nababwira kugira ngo igende neza ni ukwitondera kuyigira urubanza. Ntabwo gacaca y'urugo ari urubanza. Ko ari abantu nagiye mbaza muri ankete, kandi twayikoze inshuro 2, atari ku bwa gatatu ntiyongeye gukunda. Wareba ugasanga bayigize urubanza. Oya, ntabwo ari umwanya wo kuvuga ati noneho mbonye umwanya reka nkubwire. Oya, ntabwo ari urubanza, ariko ishobora kuba urubanza nyine y'abantu nyine badafite uwo muco. Sinabivuze ko umuco wo kuganira ni ikintu nyine tutatojwe, ariko nicyo kintu abantu bavuga ko rimwe kibura, ndetse abahanga bakavuga ko burya mu ngo nka 90 zisenyuka, nka 80 nubwo abaza n'ibindi, ariko nuko uyu muti wo kuganira no gushakira ibisubizo hamwe uba wananiranye. Ni umuti ukomeye ariko ugoranye nyine. Ariko ni ishuri. Gacaca y'urugo ni ishuri. Kwiga kuganira, kubwizanya ukuri, gutega amatwi mu bwubahane, mu rukundo, no kumenya gufata umwanzuro. Kandi akaba ari cyo gihe ibibazo bikomeye bivugirwa. Ariko icyiza cya gacaca y'urugo, niyo mpamvu sinabivuze, igomba kuba regiriye Roma. Uvuga ngo tuzajya tuyikora rimwe mu kwezi, tuzajya tuyikora mu mezi 2, ariko
abantu ntibategereze ko ibibazo biza. Hari umukozi yavuga ngo abantu banga kwicarana ibibazo bitari byaza, ariko ibibazo iyo byaje bibategeka kwicarana batabishaka. Ariko iyo abantu bicaranye ibibazo byaje, nawe urumva nyine ari igihe binasaba n'umuhuza. Ariko icyiza ni ukwicarana ibibazo bitari byaza. Abantu bakaganira ku burere bw'abana babo, hatari havamo umwe utangira kubakubita ngo bumve ko ariho bazajya baganira. Rimwe na rimwe icyo gihe umwe atangira gushinja undi ngo ni wowe wamugize kuri, undi ati ni wowe wamugize kuri. Ibyiza ni uko babiganira hakiri kare, bati abana tuzajya tuganira nabo gute, abana tuzajya tubahana gute, abana tuzajya tubashima gute. Kuganira ibibazo bitari byaza, aho kugira ngo abantu bazaganire ibibazo byaje. Icyo ni gacaca y'urugo. Kuko gacaca y'urugo nyine icyo gihe gikwiye uwo mwihariko, bitera urukundo ruriyongera, bigatuma gufashanya byiyongera, abantu bakiga gukosorana no kubwizanya ukuri bubahana, abantu bakamenya gufatira hamwe gahunda n'imigambi ikomeye y'ubuzima, icyo bita gutanga umurongo w'urugo. Ugasanga urugo rufite umurongo, twumvikanire, kumenya gusengera hamwe. Gacaca y'urugo ica wa muco wo kwishishanya, ndetse ikiga no kuri za ngingo zikomeye abantu badashobora kuganirira ahabonetse hose. Hari ingingo zikomeye z'urugo abantu batapfa kuganira ahabonetse hose. Gacaca y'urugo ituma urukundo rugenda runaguka, aho gusaza abantu bakarunagura. Ingaruka zo kudakora iyi nama rero gacaca y'urugo, cya mbere nuko nyine ibyo nayo ndi kuvuga haruguru birabura. Iyo bibuze usanga urugo nyine nta murongo rugira, urugo rurimo akavuyo n'akaduruvayo. Usanga urugo nta gahunda mu mikorere, tagira umurongo w'ubuzima. Yewe n'ubuzima burabiha mu rugo, kuko abantu ntabwo bicara ngo bahimbe udushya. Tugeze hano ariko twatera nini ntambwe. Umushyikirano n'ubusabane birahapfira, abantu bakabana batabanye, bakabana ari amaburakindi. Kandi ongere mbigarukeho, ntabwo urugo Imana yaruremeye ngo abantu babane by'amaburakindi. Oya, Imana yabaremye ngo babane mu munezero no mu rukundo. Icyo gihe rero ubukristo n'uburere bw'abana nabyo birahapfira, kuko ntabwo babona umwanya wo gutekereza ese Imana ifite ruhare ki mu rugo rwacu. Kwicara rwose ukabati uyu mwanya twawufashe, noneho tubwirane ese umbona uti. Abashakanye bakicara, iyo ndebye umbona uti. Mu myaka 10 tumaranye nkorera evaluation, iyi saha yose nicyo tuyihari, nkorera evaluation, umbona uti. Ubona nteye ubwoba, ubona ineza wambonanaga yaragiye. Hari uzakubwira ati kera nakubonaga uri umuntu mwiza, none uyu muzi sinzi uko byageze. Ubugwaneza, ubona ngira ubugwaneza, uracyamfitiye icyizere, cyangwa numva ntacyo umbwiye. Hari n'ushobora no kukubwira ati narumiwe, ubu narumiwe nubwo ndeba, byibura akabikubwira. Hatuzigaye nkureba nkumirwa. Ibaza nimba ari wowe cyangwa nimba ari wowe nashatse cyangwa warahindutse undi muntu. Ibyo nabyo akabikubwira. Ati imirimo yo mu rugo tuyifatanya dute. Ibyo byose bakristo bavandimwe ni ibintu rwose inama y'urugo gacaca y'urugo ifasha urugo
kuko nababwiye ngo ni imwe mu nkingi, ni nyinshi, ariko ni imwe mu nkingi zikomeye za mwamba zo kugira ngo urugo rukomeze rugire umunezero n'urukundo. Kuganira ari igihe binanirana. Iyo binaniranye rero nk'uko nabibabwiye ubushize, mukagerageza bikanga, niho hashobora kuza kuvuga ati noneho tuzasaba inama, tuzashaka umuntu tugisha inama. Ariko mbere na mbere ni inama y'abashinze urugo, nta wundi ngomba kuyinjiramo kuko ni gacaca y'urugo. Ariko ishobora gukorwa hagati y'umugabo n'umugore, bashobora kuyikora barangiza bakavuga ati tuzajya dukora noneho na gacaca y'abana, tugakora iyacu, ariko rimwe mu kwezi tuzajya dukora na gacaca y'abana, abana mukabigisha kuganira. Kuko namwe murabibona, hari igihe umuntu yibaza ati none aba bana bakuze baganira na televiziyo gusa na telefone. Hari igihe usura ingo usanga umwana ntanashaka no kukuvugisha, cyakora gusa kuri telefone, kuri televiziyo. Uriya mwana ejo nahura n'undi nawe wakuze aganira na televiziyo na telefone, azajya bicara muri salo ntawuvugishije undi, televiziyo, telefone. Ugasanga rero wa munezero tuvuga wo mu rugo nta telefone ntishobora gusimbura umuntu, televiziyo ntishobora gusimbura umuntu, amafaranga ntashobora gusimbura umuntu, akazi ntabwo gashobora gusimbura umuntu. Umuntu ni mu buzima bwa muntu burya ni indashyikirwa. Aho rero murakoze rwose, ndumva ari icyo nari nateganyije kubabwira kuri iyi nkingi y'urugo yitwa kumenya kuganira, cyane cyane gacaca y'urugo. Murakoze, ndabashimiye. Murakoze cyane.